Ariko dore urushako ni ugupfisha igunira pe, ni ugupfisha igunira. Yewe rwose uyu mugabo arananiye, abana, umugabo. Ariko si ubu koko nzabigenze nte? Nzabigire nte? Nzabigire nte we? Yewe, ni ukubura uko umuntu yabigenza, ni ukwihangana ngo upfira muri Nyagasani. Nta kundi, nta kundi, habura n'umwe koko. Aha, yewe, nta kundi nyine. Ariko ma. Ndikumva, mwana wanjye. Nakomeje kumva, numva uri kuvuga. Ni agahinda, ni agahinda. Ndi kumva kuvuga ngo umugabo, ngo umugabo, ntabwo wasanga uri kuvuga papa. None si ndi kuvuga nde? Mbese ubu nawe uravuga ngo urashatse? Yewe, naribeshe buriya hawe. Uravuga ngo ushatse papa w'imbwa, papa w'imbwa, uvuga ngo urashatse. Naribeshe, naribeshe ukuntu naterekwaga n'umusore ufite VUP. Ariko se buriya papa, mama, kakubaza, hanyuma mwe mwifite rani mbona papa ari imbwa, naho yakomotse ari imbwa. Ceceka mwa, ceceka, nawe uzigerera. Uzi ukuntu nari ndi baby? Nagendaga abasore bagasifura. Aya ma ntabwo. Yewe, uzarebe y'amafoto muri alubumu. Yewe we. Irebere. Ariko mba nkubwire, nta wari uri. Uzi ko uri guhungura iryo kote uganye he? Ubu nawe ugiye guterera. Namukwereka hajya. Reka jya. Data we, nticuki ni nticuki. Cyari cya gikobwa mbonaga mwirwanye, bicaranye hariya hepfo ku mazi, ngiraga mama mugiye kuvoma, nubaga ugiye kureba kiriya gikobwa. Singiye gukoresha mama, ntabwo ndamukunda. Amaje kuma kangahe aka? Ya kiriya gikobwa ntuzakingereza mu rugo. Amaje kuma Ubwo nawe gatanu. Ugiye kurumva nkaswa. Amaje kuma gatanu. Ayiwe, ubundi si ubwo, reka nkubaze. Umukobwa yaguhaye Eh. uhu ahubwo ni umva haga n'abandi bose, ubwo nawe urizengura ugutereta. Azaje agera Niyo kuriya. mpamvu hari igihe nyamaye bwa mbere, nyamaye bwa mbere ndagira biranga. Ewe we. Amaye byanze, narasubira bwa kabiri, nawe ntabwo biri kwemera cyane, ariko bwa gatatu noneho ma. Ibikorana n'ibya kadogo. Yewe, na bya ntuza byose biririgwana, abaririrwanaga, ubwo nawe uri gute? Ahubwo nzi ahantu hari agakobwa keza, ariko mwana wanjye utazaba nkasiko, utazaba nkasiko, utazaba nkasiko pe. Kariya gakobwa ni nkakurangira rero. Nka papa ni imbwa. Kariya gakobwa ni nkakurangira, uzagafate neza Ni keza. nk'amatarashi, ni nkanjye nkiri baby. Okay, sawa, kamwereke ukuntu bigiye kugenda. Bo ndagiye ubu ngubu, ugiye kumura ko yongera kuma ka gatandatu. None uramutse umuteye inda, navuga ngo iki? Inda. Noneho ukuntu bijya kugenda, ngiye kumuzana ndebe ukuntu byifashe, urumva? Noneho nimara kumuzana mukwereke, nimukwereka ndembe mbese nawe urebe ko amushima. Niba ari kiriya Amushima. gikobwa, ntacyo ushaka. Ntabwo ari we jamani, ntabwo ari ubundi ni icuki. Ahari wenda yarasa nanjye nk'uko naratambukaga bati Sawa. ati mama we. Sawa, reka ngende, ubwo ngubwo turaza kubona. Tugerayo. Sawa. Ariko nuhura natwe umubwire uti wiremire, wiremire. Sawa. Turamunika. Sawa, nagiye. Ni gute umugore yasuzugura jewe? Umugore w'umugana nkawe wifata ijana mu buriri, nkaje kubera iki? Nje kubera iki? Kutajya gutyo bizakumarira. Tumva, je ntabwo byashoboka. Nje Gutebya, ariko mana. Si uko gusebya kuko nibyo. Niho urushaka, ariko mana, abandi ni uko bashakaga. Abandi bahanura za matora zabo zirimo zimeze neza, nje ndahora ndanika buri munsi, nje ndaramo mpari, nje ntabwo byashoboka. Ariko wa mugabo we, waje uratuza. Tumva, nje ntabwo byashoboka. Dore nubwo maze ku isazi, umva, nta nabura undi mugore muzima wowe. Si ubundi nagiye kukureba, nagiye kukuzana ndikureba hehe? Iyo uzana mama wawe we ntiyari inkumi. Aha. Eh? Sha, njyewe ibi ntabwo byashoboka. Kamabihemu we, kamabihemu. Yego. Si kuvuga ngo wayikira. Shana, umugore arananiye, ntabwo ibyo nta nabishobora. Yakoze iki? Komera, tumva. Komera. Arananiye pe. Yego. Arananiye, nawe wamwibariza umugore ahageze aho naho kuryama mu buriri. Akuze ko n'icucumwa. Ni ikisi? Ubu Ntazo. ni byiza, ni byiza kunyara mu buriri wambwa. Ni byiza se wagicucuwe? Tukabaza nawe wanyara mu buriri, nawe uri kumubona. Mujane wasanga. Mwijyanire se. Wasanga munapangana. Urucucu, urucucu. Ntabwo ungana gutyo, ntabwo ungana gutyo koko. Ariko ntabyo uzi. Reba, ni wowe mukuru, urukumva? Ni gute umuntu yagera aho arapfusha umusaba amafaranga ngo ari kugura amatera buri munsi? Biriya ni byiza. Ni byiza si? Mbese ntawe uzi ko bakatubwiraga baba babikoze nyine. Mwese ibyo ntabyo nzi. Uru urubuga. Mbwirire. Asa nawe urukumva ko nyagasani yowe uzi ko uri imbwa mwa, uri imbwa wacu waruma agatinya we utaho kungezi aho bari kuyaramwa. Genda nawe ujya kunteranya n'umugore. Mbese ntabwo wabaga wagize ntawe uri wowe wabiteye. Si ubundi wowe ujya gukora iki? Niwe. Gusa none ushaka no kunyirukana kandi turi binywanye. Genda. Ako ni wabaga wabiteye wa mugabo ni we uri kumutuka uyu mugore kandi wabaga yuko ari ukuri kandi wabaga wabimuteye none si rero mu buri sere kuko. Ah, genda utahe. Noneho. Nawe uri nta kigenda nawe. Kanigendere. Ubwo nayigize ngo ugiye Umva, kanigendere, guca noneho. urubanza rw'abagabo. Ariko Mubwire. ariko uri imbwa uri zamwijanye nawe nanjye uwanje ugumane. Wasanga unazaga nasi ibyo ndabizi. Abacu basara yawe utari kukiza nawe haracangira biriya binunga. Ndasanga uburiri buruzuye, wasanga ahubwo atari wowe uzaga unyinjiriraga, wasanga utayinjiriraga inzu. Utanotse no kubyana Wasanga ukuri. utayinjiriraga. Mubwire. Nyine kubyana ukuri mugore. Ariko shaburi. Umva umugore mugore hari umva uri kumurenganya umugore. Genda. Umva. Genda, irukanka. Umva kagenda kagenda. Genda, genda, nko kuduteranya gusa uriya koko. Oya, arakubwiye ariko. Arakubwiye. Urakunenze ko ndi kuvuga gahoro kitwumvishe gute kiriya gisaza? Ukuntu usakuza agasi n'abahehe bakumva, arakubwiye. Aha, umva. Wa musaza. Njye ntabwo nabyemera. Oya, uramwaye mu bantu. Ndamwaye ariko umva nicyo umwaye. Ntuzongera no gusomera ku icumu. Reka shaje, mfite amafaranga gute gute? Inshuti nyamaze, inshuti zibagaho. None bazibagaho, umva ntawe undusha amafaranga. Ngo ngwiki? Njye ndagura amatara za buri munsi, wasanga unyinjiriraga. Twageze na ma biteze. Ni byiza mwana wa amera mubyeyi. Gambi sha gambi nakundi papa gambi sha papa wa gambi. Ubwo uraje n'ikinyabupfura kigiye ntabise ngo Mama mumeze mutera mwanya. Ah, ariko ndi kubona njye nisha, njye nisha, njye nisha, oya jyewe nisha, njye ntabwo ibyo byashoboka. Oya da, oya, oya. Papa. Iri kote ntabwo ryemeye. Ubu uyu muntu tumanze twakubaza neza, uyu muntu yitwaje n'uwaye akomoka he? Tuza, uyu ni baby ryanje nandika nizane nibereke ni kandi bikunde ndagenda kumurongora byabaye zirakubye ko amaye kangahe maye kumuga gatara. Ni wa mukobwa mbwiye. Nuye. Yewe we, oya, mbebyago mbebihema. Yewe. Uyu muhungu arananiranye. Tuza. Arananiranye. Pa rero kawe. Ahubwo si reka manze nakubaza, umuzanye? Eh? Umuzanye? Iki iginaga rero. Eh, oya, twarakunze kuyubaka. Oya, maze ubwira inzu wubatse. Mwana wanjye, nagukundaga, nagushyigikiraga, ariko oya. Oya, ni Oya. black. Oya. Pa, Rwose. mva rero kamabwire ijambo rya nyamukuru reke kwishira hejuru. Iyi ni baby ryanje muri kureba, ni iyi ni hoho yanjye muri kureba. Tanaberanye. Yarifuje si ubusa. Kamuhereke gabanya rero kamubye kugenda inzu mwabizi ko ifite ibyumba bingahe? Bitatu. Ngiye gufatamo bibiri mufate kimwe. Ubusinzi bwa so uramuzana muri iyi nzu, namukubita umwuka uzavuga ngo iki? Umva rero. Ntashobora. Ntashobora papa. Reka nkubwire, iyi nzu yanjye narayubakiye. Niba ushaka ikibanza uje kubaka, ibibanza birahari. Pa. Urukumva? Pa. Ntabwo wajya mu nzu Pa. ngo njye nemere. Pa. Kubera iki se? Umva nkubwire rero. Nukuntu reba ukuntu amatwi yagagize, ushaka kugira ngo azantere icyuma kubera iki? Pa pa. Oya, kubera iki? Oya, ndamushyigikiye isiko. Ntabwo nijya muri iyi nzu pa. Pa, ntabwo nijya muri iyi nzu. Ntabwo nijya muri iyi nzu pa. Umva dore nanjye ni guhumura. Turifatanya nawe. Ubu tuzi nifatanya. Turahangana. Fasha fasha. Gufasha iki se? Rero fasha kwereka pa, nawe jya, nawe jya muri iyi nzu. Oya, subiza. Ntabwo njya muri iyi nzu pa. Oya, makubwira, oya, oya, we, oya, eh. Ma. Ayiwe ma we. Ma muganye amagambo kuko njye ntabwo Reka sha. Mbese bebira. Na nyoko niba yubatse iyi nzu. Pa, Nshobora pa, barajya fasha. bana ibikora. We. Hari igihe mwajyana. Hari igihe mwajyana. Oya, baje kutubahe. Fasha fasha nkwereke pa, nawe jya muri iyi nzu. Umva, buriya wowe sinzi ibyo ushaka. Bateka mwarakaje kugira ngo Oya, nifatanya nawe utabwira umusaza. Umva, jya turahangana, jya turahangana, jya turahangana. Nashaka kujyana mu nzu, nashaka kujya mu nzu pa. Nawe. Pa, ntabwo ubishaka, mare mare. Sha, ariko mwa buriya.